Ahubwo byabihisha. Umva, burya cya gihe nari nabuze ati hararika umuntu, nihatarika umuntu harapfa umuntu. Kandi ntubizi cogoza uko mba ameze cyane kwa kundi kabisa. Vraiment, bamubwire besto, niba hari umuryo unkorera umuti, niba umva nta wundi muntu mu buzima bwanjye ngira ujya unshimisha nkawe. Cyakora nibuka ibihe twagiranye. Cyakora umva mbwira, niba ni wowe undyohera mu buzima, reba niyo turi kumwe, nta wundi mu besto, nta wundi muntu ngira muri ubu buzima. Yega, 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 yega. None se aya ni andi makuru? Aya arase gushaka se cyangwa se kugira umukunzi. Burya igihe uba ufite umuntu mu buzima bwawe, umwana ukuba hafi, akakwitaho, akagushimisha, akakunezeza, ibintu nk'ibyo ngibyo kabisa. Byagenze gute? Byagenze gute? Si wese muntu ngira muri ubu buzima bwanjye, siko hari undi. Ariko umva se we, ya business burya se byaje gucamo? Reka se nzakwishyura se cyangwa urampaye? Ndabizi we ntiwayanyishyuza, urakoze maze besto. Nibazaga ngo 100,000 ndatumye kura he? Ariko chérie, uri mu biki? Uri kuvugana nande? Niko. Besto, besto, besto ni ibiki? Buriya nibazaga ngo biriya 100,000 ndahita Nubwo mbikura he? natekereza ko uri kumwe n'umugore wawe. Ariko nta nari mbizi neza ko utayanyaka. Njye ni njye mugore wawe cyangwa umugore wawe niwo muri kuvugana? Ufite ikihe kibazo? Ngo uravuze ngo ninde ukuryohereza, ngo ninde ugushimisha mu buzima bwawe? 100,000 ushobora warakoze Ntabwo kuri ndi kumva umuntu murimo muvugana. Umva se, buretse gato ndaje nguhamagare besto, sibyo se? Apetisha uryoherwe. Uracyarya agasenda cyagiye turi kumwe? Okay. Ikibazo ubundi? Njye niba ufite ikibazo cyangwa ikibazo gifite wowe. Ubundi wewe ibyinshi. Ko mbona ari njye ushaka kugira umunyamakuru. Bakuru ushobora gusubiza, mbwira ikibazo ufite hano. Mbwira nyine ikibazo ufite gituma mbona uhita wirakaza ngo abagabo, ngo abagabo, ngo abagabo. Urumva ukeneye kwisaza hejuru y'ibyo uri kunkorera ndi kubonesha amaso? Urumva wowe ufite kwisaza no kwiserera, uri guhamagara abagore ngo barakuryohereza, ngo baragushimisha, ngo ibiki? Ese genda iki cyawe akoreka nkubaze uwo mubesto ndi kumva. Ariko ibi byateye ngo by'amabesto, amabesto ni ibiki, bisobanuye iki? Ubwo ntabwo ari inshoreke, ni inshoreke nyine wirirwamo. Ariko reka nkubaze, naba ndi bunzi neza ko ari inshoreke ndi kumwe nazo nkazitaba turi kumwe, wajya unatekereza rimwe bwa nyuma ugashyiramo ubwenge mu bwonko bwawe. Kari kari kari, ariko mwagiye mureka kwihagararaho. Uratinyuka duhagararanye turi kugendana nk'abasheri, ugatesha agaciro ikiganiro turimo, warangiza ukajya kwitaba ngo ababesto. Njyewe untesheje agaciro, ubonye ko nta bwenge ngira, ngo arakuryohereza, ngo aragushimisha, ngo mu buzima niwe muntu ufite ugushimisha. None urihagararaho ngo turi kumwe, ngo ibiki n'ibiki, ubivuze noneho ngize umusatsi. Izina ry'Imana, abantu bararengana, abantu bararengana. Kandi akamubwiza ukuri Yvette, ubwo bwa mbere ntabwo uhamagara izina ryawe, ntumubwize ukuri. Njye mba nakoroheye, ariko ntabwo ushaka ko tubana neza. Abinyeretse hari icyo ntabonye se? Mubwire, zirikana ko ngukunda, nta wundi muntu nkunda, ari we nkunda. Ariko sinzi impamvu udashobora kumva impamvu ngukunda, nguha agaciro urwo rukundo. Banza niba mvuganye n'umuntu, kuvugana n'umuntu. Uwo besto se nyine ukumva ko ari besto, namuretse ntakubona, ntamubona. Niba namuretse mbizi ko ari besto, nkajya mvuga ngo reka ariwe tubana, kuki wowe uhora unshinja uwo nguwo? Niba mvuganye nawe nta kibazo, ujya ubona atari inshuti n'abatagukunda atakubaha. Arankunda kutari wambwira ko ngushimisha, warangiza ukavuga ngo baragushimisha, ngo niwe muntu wa mbere mu buzima ufite uguha ibyishimo. Mbonyemo igiporoporo rwose, umbonye ko nta gaciro mfite imbere yawe. Ese mayo besto wawe uri uwo kumubwira amagambo nk'ariya turi kumwe? Ni agaciro urimo kumpa? Ese ni amavuta urimo kunsiga nezerwe nishime? Ko waretse kwisaza ubundi ubwo neza umunsi njye nagukubise ingumi ya kameme nk'agaturitse bitewe no kwisaza kwawe, nibwo uzabona ko njyewe nta na kimwe, ariko byose ndabyirengagiza. Wambabariye ukareka Ukisaza. kunzamurira kamere, waretse kunzamurira kamere, ndakwinginze mbabara. Ariko barabivuze Abanyarwanda ko ngo ingwe ikurira umwana ikakurusha kurakara. Hejuru y'ibintu nkoreye aka kanya urabyibagiwe, none ugiye Yes, besto nawe mbaye bizeho gatoya, ariko nta kibazo. Umva besto, umva noneho ibuka cya gihe igihe twari turi ku mazi, noneho uribuka nyine cyanuze cyawe cya kanyota, urakibuka nawe umukunzi wacyo uburyo cyisasaga nyine tu. Burya hari ikivuga umuntu utarabasha no kurya isi yose. Sha, ndabyibutse, oh my goodness, ndabyibutse. Naho ubundi umva se nkubwire, ya kanzu yaragukwiriye, ya kanzu nasizanye ni ebyiri, imwe ndayiguha indi. Ariko njye ntabwo ibintu nabyihanganira. Umva nkubwire, wahenewe n'undi munsi ndakwiyamye ku mugabo wanjye, uri kunyumva neza? Niba mwarabuze abagabo mureke, mujye mureka kuza kudushingira ku bagabo. Umva nkubwire, ni njye nawe. Umva, ngiye kugushakisha ubu tuvugana. Umva, ndakwiyamye ubu ngubu ndaje nihanganire n'indaya yawe, niyo tugiye guhanga. Indaya kirimo ngo umuntu ni besto. Ndakubwiye ngo niwe tugiye guhanga. Njye nta kintu ngiye kuvugana nawe, iyi ndaya yawe niyo ngiye guhangana nayo. Nawe ufite amagambo atari meza, nabwiye ngo ni besto, nta kibazo mwihore. Ngo ngwiki? Besto ahure ni n'uburaya bwawe, ibintu by'uburaya urimo uravuga ubikuye he? Ndakubwiye. Ese reka nkwibaze ikibazo, uretse nkwibaze ikibazo, naragushatse sibyo? Ntabwo ari wowe wanshatse. Kabiri keza ni wowe muntu nafashe icyemezo mukura mu bandi bakobwa ndakurongora. None niba mvuganye n'umuntu wa kera nkamugata amakuru biti wowe kuki ubigiraho ikibazo? Ese niwe tubana mu nzu cyangwa ni wowe wajya ureka kwirakaza ukibyimbya ukaba amajimbi? Ariko ubundi mwagiye mureka gusoma ubwonko bw'umuntu. Noneho tuvuge ko wangize umuyoravu mu rugo iwawe, ariko se urabuzwa n'iki? Ntumbonyemo majimbiri? Ndi majimbiri nyine. Hari abana basobanutse usohokana ukajyana ku mazi mukaryoshya. Mva nkubwire, ah, ndabirambiwe. Guhera umunsi wa none gumana n'izo nshoreke zawe, unanyibagirwe no mu buzima bwawe. Usanga aba izo nshoreke. None se mva nyine nkubwire chérie, ubwo se uri kwivuma gutya ngo bigende bite? Ntabwo bigenda ibiki biri murigena n'izina ry'Imana. Umva nyine nkubwire, ureke kwivumbura. Izina ry'Imana, nawe ni imburuguru neza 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 neza. Shara, igihe dushaka abagore utamenya gihora kivumbagura buno nk'iki ngiki ni igiki narumva chérie. Siba, ndakwiyamye, sanga izo nshoreke zawe. Ntabwo ndi chérie wawe, sanga izo nshoreke zawe. Nimburuguru neza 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 neza. Bigenza rero. Subiraho nari mvuye mukurikire. Besita nawe rwose dukundana kubi, nanabizi ko uzansenyera none dore nako kakabesita wagira nako karandoze burundu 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 burundu.